Shimvete Shanera Kugana Matanzi Dumwizera wo ku ishami rya Batsinda tugiye kugana ku cyigisho mbere y'uko tugana ku cyigisho tubanze dusenge data wera uri Imana ikiranuka urera tubyemeye kuko hazima uvuye mu cyubahiro mukamuziraneza abana natwe tugusabye twizeye mu izina rya Yesu amen. Utwo cyigisho uravuga ngo Yesu umwana muto nawe ashobora gukora umurimo w'Imana. Dusome mu rwa mbere rwa Samweli igice cya mbere umurongo wa 22. Haranditse ngo ariko Hana ntiyajyayo abwira umugabo we ati sinzajyayo umwana ataracuka ariko namara gucuka nzamujyana mu buruhukiro w'Uwiteka bamubeho iminsi yose. Babyeyi mumenyereze abana banyu gukorera Uwiteka bakiri bato. Mwibuke na rya somo riboneka mu Migani igice cya 22 umurongo wa 6 haranditse ngo igihe Imana izakwiriye kunyuramo azareka satani twongere dusome mu rwa mbere rwa Samweli igice cya 3 umurongo wa 8 kugeza ku wa 11. Uwiteka ahamagara Samweli ubwa gatatu arabaduka asanga Eli ati nditabye kuko umpamagaye. Maze Eli amenya ko ari Uwiteka uhamagaye uwo mwana niko kubwira Samweli ati genda subira kuryama niyongera kuguhamagara umusubize uti Uwiteka avuga kuko umugaragu wawe nteze amatwi. Nuko asubira kuryama aho yari ari. Maze Uwiteka araza ahagarara aho aramuhamagara nk'ubwa mbere ati Samweli Samweli. Nawe ati umbwire kuko umugaragu wawe nteze amatwi. Nuko Uwiteka abwira Samweli ati dore nzakora ikintu muri Isirayeli uzacyumva wese amatwi azacurecerera. Kuba Imana yahamagaye Samweli ikamumena n'ibanga si uko yari yabuze umuntu mukuru ibibwira ahubwo ni ukugira ngo tumenye ko natwe abana bato yadukoresha. Isomo risoza dusome muri Zaburi 100 umurongo wa 2. Haranditse ngo